ntabwo ari uko bari barahejwe hanze ngo bivuge ko ariyo mpamvu bashakaga gutera, ahubwo byanze bikunze bashakaga kongera kwigarurira igihugu nk'uko nawe wongeye kubivuga kubishimangira. Bashakaga kongera gusubirana igihugu nk'uko bari bagifite na mbere hose, bakagitakaza bagahunga revolisiyo aho ibereye, bagahunga bakajya i Bugande, noneho bakavuga bati uko byagenda kose tuzasubirana ubutegetsi. Madame Mayire, hari icyo washakaga kongeraho mbere y'uko tujya ku yindi sije? Urakoze. Ngewe impamvu ntemeranya nabo kuri objective kuri iyi sije yabo, iki kintu bavugaga ko cyatumye batera ngo ari uko ngo Habyarimana yababujije gutaha kandi ababwira ko ikirahuri cyuzuye, mbese impamvu bakazishyiraho ngaho. Mu by'ukuri iyo aba ari iyo mpamvu yo gutaha, amasezerano yari yavuze kuri buri kimwe ku buryo bari gutaha, n'ubuyobozi bari bemereye kugabana, no mu ngabo bari bemereye umubare ugomba kujya, ibintu byose byari byakozwe. Ikitari cyakozwe ni ukubaha igihugu cyose kandi aricyo bo bashaka. Niyo mpamvu bo bavanshije imirwano. Hanyuma icyo kuvuga ngo abatutsi ngo nibo baje kurokora, icyo rwose ukemera ko uwo bakikibeshya akacyemera, usibye ko mubabariye gusa, ariko numva mubabariye gusa kuko ntago bari abantu aricyo kintu bashakaga. Icya mbere bavugaga ko umututsi ari uwo bahunganye nawe, uwo batahunganye nawe yabaye interahamwe, yabaye umuhutu nashaka. Niho bavuze ko batarya umureti batamenya amagi, ayo magi yari twebwe. Na nyuma ye muri disikuru n'ubwo zivuze, ushobora kuba wibuka disikuru zerekeye ku bacitse ku icumu b'abatutsi bo mu Rwanda. Kagame ubwe yarivugiye ngo ayo marangamutima yanyu bamuyabike mu tubari. Arongera ati abo bacika cumu batakuzura na minibisi. Ubwo si icyo tutumvise niki? Ntabwo bari abantu baje ari twe baje kurokora, bari baje gufata ubutegetsi. Kandi ikintu cyatumye abahutu batwica ni bariya babyenyegeje, kuko bahereye byumba bica. Ubacitse nawe yarazaga akavuga ibyo bamukoreye cyangwa ibyo bakoreye abandi areba. Ibyo rero byoroherezaga abahutu kuvuga ati kandi nabo noneho ntanabyibagiwe. No kuri Muhabura nabo bari bafite ukuntu benyegeza ku buryo bumva ko umututsi ari mu kaga. Bamwe mu bahutu, nagira ngo nongereho ko ari bamwe mu bahutu, Felicite, ntabwo ari abahutu bose, ni bamwe mu bahutu batwishe, ntabwo ari bose. Ntabwo nibukaho mbivuze, sinibukaho mbivuze ngo iki hari. Uravuze ngo nibyo byatumye abahutu batwica, uravuze ngo nibyo byatumye abahutu batwica, ndavuga nti ni bamwe mu bahutu kuko icyo nizera ko nta muntu wanjijinganyaho, kuko icyo ni ikintu nasobanuye bihagije. Ntabwo njya mbafata nk'abicanyi bose. Uwishe nyine ni we wishe, ariko njye ndavuga intangiro y'uburakari. Intangiro y'uburakari, abenyegeje uburakari ni abateye bica abantu. Iyo batera bagafata abo baturage aho babasanze bakajya babasiga inyuma, yenda bakanakora n'indi mirimo mu gihugu cyabo bafashe cy'inyuma aho ngaho, ariko bo bahereye iruhande bica. Uwabacitse rero nawe yarazaga yagera i Kigali akavuga ibyo yabonye. Yavuga ibyo yabonye, abo babibwira nabo ni abantu bagira emotion, bakababara. Nabo ni abantu, nuko byagiye bigenda. Umujinya nabo barawenyegeje. Hari abo njya numva ngo bagiye kwica Abagogwe, hari abo bagiye kwica, byose ari ukugira ngo barakaze abari imbere. Kandi igitambo cyangwa se aba hostage yari ifatiriwe ni twebwe. Nabo bari mu Rwanda bakavuga ati nimuhagarike intambara, nimutayihagarika nta n'umwe muzasanga. Nabo bakavuga ati mushaka muzabamare kuko nta mututsi tugira mu gihugu, abacu baraje turi kumwe nabo. Nuko ibintu byagenze. Nge mbona bari abantu baradutereranye rwose, baradutereranye bihagije, nako baratugurishije. Nakoze cyane bo. Aho rero haraza igitekerezo cyo njya nganira n'umuntu akambwira ati Jean Paul, reka nkwereke ikibazo, sinzi niba ariko bimeze, ariko reka namwe nyababwire wenda mufashe kucyumva, numve koko tubyumva kimwe cyangwa mu byumva kimwe n'uriya mugenzi wanjye. We yarambwiye ati dore uko ibintu bimeze, ati niba hari n'abantu bafite ikintu bakwishyuza FPR, ati n'abatutsi babaga mu Rwanda. Kubera abantu tutsi babaga mu Rwanda, icyambere umaze kukivuga ati batanzweho ibitambo.
atari ko muri uko gutangwaho ibitambo FPR itega umutego bamwe mu bahutu nabo bibwira yuko barimo guhima FPR ngo mu kwica abatutsi, nyamara mu by'ukuri ahubwo bari barimo bagwa mu mutego FPR yabateze, kuko umutego FPR yabateze ko ari ukwica nyine justement abo batutsi, noneho yo ikerekana ko ije gusova abantu barengana, ikerekana ko ije gutabara. Sino nta mpamvu y'intambara yari kubona, nta mpamvu y'intambara yo gukomeza imirwano, nk'uko bivuga imishyikirano yari imaze guhagarara, nk'uko bivuga yanako yari imaze gusinywa, nk'uko bivuga amasezerano yari yavuze kuri buri kimwe cyose uburyo bagabana. Njyewe ndabyibuka neza yuko bamwe bavugaga mu nkotanyi bakavuga batari ko se ni gute umusirikare w'umututsi azajya ahagarara n'abasirikare b'abahutu batatu bajyanye kuri patrol, ati bazatwicira kuri za patrol. Mu mishyikirano bamwe barabivugaga, abajyaga muri CND barazaga bakabivuga, bakavuga ko inkotanyi imishyikirano zitayifasheho cyane kuko zifitiye ubwoba abahutu, kuko zavugaga abahutu ni benshi mu gihugu. Twebwe abatutsi tuvuye hanze turi bangaye, turi ibihumbi bingaye, 300 bingaye, muri miliyoni 6, ubwo se tuzakora wenda ongeraho n'abandi miliyoni bari mu Rwanda, ubwo miliyoni 2 dufate muri rusange miliyoni 2 z'abatutsi, noneho no muri miliyoni 4 cyangwa 5 z'abahutu. Ati nta bakabara imibare bakumva ngo nibishoboka, bakavuga bati icyashoboka nuko twongera tugafata ubutegetsi, kuko nubwo twazajya mu matora tuzatsindwa. Ibyo byose babibwiraga bakada babo, barazaga bakabivuga. Rero uwo muntu yarambwiraga ati intu mugomba gusobanurira abanyarwanda nuko abatutsi bari mu gihugu batanzweho igitambo, bamwe mu bahutu bakibwira ko barimo guhima FPR bakagwa mu mutego w'abatutsi. Ati rero wa FPR ikintu cyakunga ubumwe, kuko ubwo twashakaga solution yo kunga ubumwe, wenda turaza kubigeraho, kongera kunga bwa bumwe twari dufite. Ikintu cyagira solution nuko bamwe muri babahutu bemera bakabona n'amaso yabo ko baguye mu mutego, n'abatutsi nabo bakabona yuko bagurishijwe, ariko nabo bakaza kugwa mu mutego nyuma aho intambara irangiye, kuko ibyo FPR yababwiye gukora byose barabikoze, ariko bakaba barimo kugwa mu mutego nk'uko bagenzi babo b'abahutu bari mu gihugu bawuguyemo. Haba bimwe tujya tuvuga byo gushinja ibinyoma, haba bimwe tujya tuvuga byo kujya kwihorera, haba bimwe mu byo tujya tuvuga byinshi FPR yagiye ikoresha abacitse ku icumu, n'ibi ngibi by'ibigega babeshya ngo barabafasha kandi nta by'ukuri babaha urusenda, babaha ubusa. Ibyo byose bwana Jabo, ibyo byose uwo muvandimwe yaravugaga ati kugira ngo abantu babibone kimwe nuko tugomba kubibasobanurira bakumva iyo mitego yose ya FPR, noneho bose bagahindukira bakajya kuyibaza. Sino tuzakomeza duhanganye kandi tugwa mu mitego baduteze kuva kera. Wowe niko ubibona nawe? Yes, niko mbibona kuko intera hamwe zishe pour le compte du FPR zitabizi kuko FPR yakoze amayeri ibatega umutego ko yari bizi nyine ko bafite ikintu cya brutalite. Baravuga bati nitubatega brutalite yabo bari bwishora mu bwicanyi, noneho konze yacu ishobora kumvikana. Nkurikije ibyo umaze kuvuga, FPR irarwanye, yubahirije purayampatsi ibihugu, ifasha u Rwanda, iteza umutego abatutsi, iteza umutego abahutu, bamwe mu bahutu bisha abatutsi batanzweho ibitambo, igihugu kirafashwe, okay. Zaire irakomejwe, ivuyemo barayifashe, okay, barasahuye bohereje amabuye. Utaragera kuri Farigeri nagira ngo nibaze noneho ubu FPR abatutsi irimo kwica imirabazizi uyu munsi, abatutsi barimo irabaziza ko batangiye guhumuka, baracyari bakeya ariko batangiye guhumuka, batangiye kumenya ukuri. Ubundi ikintu cya mbere, intwaro ya mbere FPR yakoresheje igifata ubutegetsi kugira ngo habeho icyo twakwita kubaka icyizere hagati yayo sirutu n'abatutsi, kuko abahutu muri 1994 na nyuma yaho gatoya nta kintu FPR yari ibatezeho cyangwa bashakagaho, kubera ko baramaze kuba decredibilize, baramaze kwitwa amashitani, abajenosideri. Icyo gihe barabahutu muri rusange, twe turavuga ngo ntabwo ari bose, ariko FPR yavugaga muri rusange, ku buryo n'umututsi
wari ufite uburyo capacity d'analyse muri icyo gihe nawe yahitaga yitwa interahamwe, nawe yahitaga yitwa umuhutu. Noneho abatutsi rero basanze mu gihugu yabasanganye cya kintu cy'amarangamutima barokotse, ko barokotse ibabeshya ngo barabarokoye, bafite ibibazo byinshi, bari bafite ibibazo byo kubura ababo, bari bafite ibibazo by'ubukene byo gusenyerwa, kuvuga ngo ubuzima ku batutsi b'imbere mu gihugu bwari bwahagaze. Kubona umuntu ufite famiye y'abana 8 asigara ari incike, cyangwa se niba ari umwana warokotse akarokoka wenyine, ababyeyi bagiye n'abavandimwe bagiye, nta kivurira imbere n'inyuma. Kugira ngo murabyibuka ko hari abana bajyaga mu mashuri vacances zagera kubera kutagira aho ataha, bamwe bakaba ku bigo by'amashuri adafite aho ataha. Hari abana benshi bagiye baba mu muhanda, ahubwo n'amahirwe ko wenda harimo abagiye bagaruka bongera kubarentegera, bagiye baba mu muhanda kuko kutagira aho baba. Urumva iyo FPR rero iza kuba mu by'ukuri yitayeho abatutsi, yari gukora ikintu cya integration, ikaintegra abo bana, ikaintegra izo ncike, ikabafasha mu bwo buzima. Aho kugira ngo rero yo yihutisha integration, ahubwo ya profite situation, iprofita situation kugira ngo yubake icyizere kuri abo bakeya ibona batayibangamiye, cyangwa se bo kwerekana, kubera ko wenda nubwo abantu bajya bavuga ngo we niyo umuntu abivuganye umujinya, abivuga nabi akavuga bati FPR ikoresha genocide nk'ubucuruzi. Nibyo ni nk'ubucuruzi, urumva ni nk'ubucuruzi. Hari ukwerekana abo bake basigaye, ukerekana ko ubafasha kubitayeho, akaba no kwerekana ari amagufa ushyira hara ku gasozi. Ubwo rero ubwo wavuga kuri farije noneho igisubizo cyawe ni cyiza, nacyumvise rwose, urakoze cyane. Ubutegetsi bukomora umutungo ku cyo bita finance publique. Finance publique ntago iva kwa ministre, ntago iva kwa president, ntabwo iva mu ishyaka cyangwa se mu cyama cyose cyose. Finance publique iva mu misoro y'abaturage, aho niho hambere, iva mu mande, mu bihugu nk'ibyacu twita tiers monde, ikava no mu nkunga zihabwa igihugu, ntabwo zihabwa ishyaka, ntabwo zihabwa umuntu. Nukuvuga ngo niyo ari inkunga zihawe igihugu, izo nkunga ziza ari iz'abaturage, kuko iyo bavuze igihugu bavuze abaturage, ni inkunga z'abaturage. Kuri rero ntihazagire umuntu wongera gukangisha abarescape ngo farije yarabishyuriye. Farije ni ikigega cya leta, rero nabugitswe neza, ni ikigega cya leta, ntabwo ari ikigega cya FPR, ntabwo ari ikigega cya Kagame, ikigega cy'umuntu uwo ari we wese umwambure wa FPR. Ikigega cya leta, leta ninde? Ni jyewe, ni wowe, ni twese. Ahubwo n'igihe njye nanavuga nti nabo bahutu birwa batoteza, nabo barimo mu bishyuriye abatutsi, kuko abahutu nibo benshi. Uko ni ukuri, sinzi impamvu abantu bavuze ngo abahutu ni benshi cyangwa se Rwanda nyamwinshi, abantu babigiraho ikibazo bashaka kudramatiza ngo ni Rwanda nyamwinshi ngo bisha abantu. Netereza ko niba abantu barakoze amakosa wenda bitwaje terime, ntabwo bwo terime igomba kuvaho. Aho kigomba kuvaho ni imyumvire abantu bakoresheje bica abandi, cyangwa se abantu bakoresheje babibirwamo. Iyo Rwanda nyamwinshi rero, nubwo FPR hari abo yatsinze muri Kongo benshi cyane, ariko ntibyababuje kuza abatahutse n'abasigaye mu gihugu, ntabwo byababuje kuba ari benshi. Nukuvuga ngo rero abo bahutu bishyuriye abatutsi, ahubwo abatutsi nibo bagombye kubuyabana, abahutu nibo bagombye kujya babyiratira bakavuga bati nubwo mwirwa mudutoteza mutwita intera hamwe, ariko mumenye ko natwe icyo kigega twagiparticipemo. Kimwe nuko abatutsi nabo bari bafite ubushobozi, bakoraga, bari bafite source de revenu, nabo baparticipye mu misoro, kuko iyo misoro niyo yagiye muri kiriya kigega. Nicyo nashaka kuvuga kuri farije, mbwira abatutsi ntibuzongere kugira ipfunwe ngo abantu barabishyuriye. Nta muntu wabishyuriye witwa FPR, mwishyuriye n'abaturage, twese twarabishyuriye. Abo bahutu birwa babateza babaryanisha, nabo barabishyuriye. Izo nkunga babasabisha nizo zabishyuriye, ahubwo murebe ngo babishyuriye bati. Idamanye bataramufata yaratangiye no kubikomozaho, wenda ntihazabura ubundi abantu bazongera bakabikora analyse uburyo abantu bitwa ngo bafashijwe na farije bari babayeho, abari mu mashuri, amazu bubakiwe yasenyutse mu gihe kingana iki, yari ameze ate. Ibyo nabyo abantu wenda bashobora kuzabikoraho analyse cyangwa za observation. Ikibazo nuko abantu basakuza ari abantu bo mu mujyi. Abantu bo mu mujyi hari ibibazo batabona, kuko umurescape wo mu mujyi atandukanye gato n'umurescape wo mu cyaro. Umurescape wo mu mujyi wabaye umupfakazi yahise yiromariya, ubuzima burakomeza. Wabaye inshike yarongera arabyara. Ariko abarescape bo mu cyaro kubera ubuzima bukomeye ntabwo bigeze, n'ubu navuga ko bataragira
reintegration nk'iyo abanyamujyi bagize. Abanyamujyi rero usanga akenshi abo bakunze gusakuza, akenshi aribo bakunze gutoteza abantu nkatwe tuba dushaka guhumura abantu. Ndibwira yuko niba bashaka kugira ngo barwanye ibyo tuvuga bajye bamanuka bajye mu byaro barebe ukuntu abantu babayeho mu byaro. Urakoze cyane, urakoze, ukoze analyse nziza. Intambara irarangiye, abarokotse bararokotse, abahunze babahaye koridoro ibajyana mpaka ibagejeje muri Kongo, hanyuma abasigaye mu gihugu dusigayemo tubanye n'izo nkotanyi zari zitsinze, abatanze intsinzi barayitanga, ababyina barabyina, mu gihe abandi tutari twashyingura, mu gihe abandi tutari twaririra abacu, ibyo byose birabaye. Reka twemere ko intambara yari ifite impamvu yayo, nuko bayisobanura, irabaye irarangiye. Za nkotanyi, ngenda kibanda kuri bwa bumwe bw'abanyarwanda twari dufite. Za nkotanyi zitangiye noneho gufata ubutegetsi kubwitaraho kugira ngo ziyobore igihugu, zishyire mu bikorwa bimwe zavugaga byabuze mu gihugu, abanyarwanda bongere babane. Aho rero niho nshaka ko utubwira. Twese twari dukuze icyo gihe, ari wowe, ari njyewe, ari n'akishuri, twarabibonye ukuntu byagenze. Ese iyo mibanire koko FPR yaje ishaka kubana natwe banyarwanda twari mu gihugu? Tuvuga ngo yaje ishaka kubana natwe mu buzima bwayo bwa buri munsi. Yego yari ifashe igihugu, ariko yari igisangamo abanyarwanda, yaba abahutu yaba abatutsi. Iyo mibeneho, ubwo buzima bwa buri munsi, ese FPR koko yayoboraga nk'ishaka ko abanyarwanda babana? Ndavuga ari abari mu gihugu n'abavuye hanze. Urakoze. Ikibazo ubajije ni ikibazo cyiza, ariko abantu benshi ntibarabasha kwisobanurira ibi bintu. Ni ukuvuga ngo abo bantu bari barokotse Hamana, ibintu FPR itegispektingaga ko baba bagihari, yarabirebye iravuga iti abantu bari basanga mu mubano n'abahutu ni nabo babahishe kuba barokotse, ko buriya nta hantu ho kwisha twari dufite. Uzi ko buri ahantu hahurira inzira ebyiri habaga hari bariyeri. Gusigara rero ni uko twagiye tugirirwa impuhwe n'abantu twabanye, twari dusanzwe duturanye, bakatugirira impuhwe, bakavuga bati noneho wowe ca ahangaha wahanyura uwo munsi ukabura rokotse. Ntabwo kurokoka njye nkanjye ubwanjye nta nubwo wananyumvisha ko FPR yandokoye, kuko njye narokotse kuko FPR yatsinze urugamba, mbese yatsinze urugamba, irangije intambara. Ariko ntabwo ari uko ariyo yaje ngo inkuraho narindi, nta kintu mu byabaye byose ntaho nabonye FPR. Icyo nabonye ifashe umujyi itariki 4 z'ukwa karindwi, idukura mu mazi dushorera tujyana muri setandere. Nta bindi nzi nayo byo kundokora byo ntabyo nabonye. Kandi nta nubwo ruvuga ngo yenda nayo nahungiye mu kindi gice cyane, nari muri Nyamirambiri yatangiriyemo intambara ndimo, niyo yarangiye ndimo. Na FPR rero nahabonye, njye narokotse kuko bafashe igihugu, ntabwo bafashe igihugu kugira ngo ndokoke. Icyo cyo ndumva tucyumvikana. Ikibazo rero ikintu uvuze, bamaze kubona ko hari abo bantu bakeya barokotse, plan yabo yarakomeje. Plan yo kugira gute, yo guteranya ikintu cyitwa umuhutu n'umututsi ntituzigere tugeraho duhurira. Bahise bafata abo batutsi babagira babo, baravuga mwebwe muri abantu bacu, ni mwebwe tuje turwanira rwose, muri abantu bacu. Bo barimo barabyina intsinzi, baranywa kanyanga mu muhanda, ngira ngo nari Nyamirambo. Reka je nari Nyamirambo, kumbeshya byagorana. Ko nyine abatanga intsinzi nk'uko babivuze barayitanga, abibereye mu kababaro kabo n'ibibazo bindi basigaranye babijyamo. Ariko noneho ipanga undi mupango wo kuvuga iti reka no tubatandukanye burundu ku buryo nta munsi bazigera begerana. Ihita ifata igipande cy'abatutsi barokotse, ibahagarara, bega ibabera nka, ibereka ko ibaproteje, bajye gushinja abahutu. Baragenda babigisha ukuntu bari bubeshye, babigisha ukuntu bari bushinje n'abantu batigeze babona. Ibintu biraba. Uyu munsi ujya kubona ukaba bari abacikacumu ubona baguye inyuma ya FPR batagangaye. Nuko batinya ko abantu bahemukiye bazababaza bati biriya ni ibiki mwadukorera. Ubwo rero bituma FPR ijya mu mwobo, nabo bakajyanamo nayo, kubera ko yarabashutse bakora ibyaha mu gihe tutazi bashobora kuzabazwa.
nicyo navuga mbese abatutsi babaga mu Rwanda badukoreyeho ubufindo mu by'ukuri aba ariko mbivuga nuko nabivuga badukoreyeho ubufindo na n'ubu bugikorwa n'ubu bugikomeza. Bwana Jabo, ibyo bintu wowe urabivugaho iki mu magambo make kugira ngo tugende twegereza umusozo tujya kuri conclusion? Ibyo nibyo kandi n'ubu birakomeje. None se reka hari ikintu cyitwa hayarike, hari amagambo tujya dukoresha rimwe na rimwe abantu akabababaza, ariko niko kuri. Twebwe tuzi ko majorite cyangwa se icyo twakwita ronwayo ya FPR n'abantu baturutse Uganda, abo bantu bakunze guhemba ngo nabasake. Muri ibi bihe abantu bakomeje kuryana, bamwe bikoma abagerageza kuvuga. Mwari mwabona abasajya bangahe mubona bikomye idamange, bikoma aba bawopoza bari mu gihugu, bikoma Ingabire, ntibafata abo batutsi bo mu gihugu nabo bahutu akaba ari bashyira imbere ngo bakamera nk'inyombya zabo kugira ngo bakomeze babangishe babateranye n'abandi bantu bagerageza kuvuga cyangwa se bagerageza kubona ukuri. Nibakomeza iyo gahunda irakomeje, bafata abo barescape bakabashyira imbere ngo bamagane bene wabo, bagafata abahutu kugeza ubwo bafata n'umuntu wigamba ko umuryango wakoze jenoside nawo akaza kwamagana abantu barokotse jenoside avuga ko bari gupfobya jenoside. Ubwo ni uburyo bwo gukomeza guteranya abantu. Ni ukuvuga ko FPR ronwayo ifite inyungu y'uko abantu ikomeza kubashora d'abord mu makosa, kubera ko byanze bikunze aba batutsi baguye mu mutego, nk'uko twatangiye tuvuga ko igice kimwe cy'abahutu cyaguye mu mutego wa FPR kikirara mu batutsi kikabica. Mumenye ko na nyuma yaho hari abatutsi nabo baguye mu mutego wa FPR bagashyirwa imbere bakajya gutunga intoki no kwihorera. Noneho ubu ngubu bakomeje, ntabwo wenda tuzi ibyo bakora, izindi participation tuzizi, ariko noneho nibo bakomeje gushyirwa imbere mu gukoresha imvugo mbi. Ejo naho nshatinga n'umuntu rwose w'umurescape uzi ubwenge mu intellectuel ukuze, ndeba urwanga afite numva agahinda karangije. Rero ni umuntu tunaziranye, urwanga afite aho yumva ko umuntu wese uri hanze ngo ari intera hamwe. Kuko ari umuntu tuziranye, twaracatinze mu buryo nakuvuga ngo buri civilize, ariko ndamubwira nti urantangaje cyane. Ndamubwira avuga ngo yatubonye byo kwigaragambya turi kumwe n'intera hamwe, ngo n'izindi ntera hamwe zuzuye mu myigaragambyo mu gihugu cy'Ububiligi. Ndamubaza ese hari intera hamwe abashe kuropera muri bariya, cyangwa wenda nuko mu mutwe wawe ari abahutu wenda majorite, hanyuma kuri wowe umuhutu wese n'intera hamwe? Vuga ati ati bose n'intera hamwe, n'abagiri kumwe nabo bose n'intera hamwe ko no murongo, ati nta pfunwe mfite zo kubivuga. Abivugira ku rubuga open. None se Jabo, ngiye sinari ndi muri iyo conversation yabo. None se umuntu aba umuhutu w'intera hamwe kuko ari hanze y'igihugu? None se mu Rwanda hari abahutu bangahe bakorana n'iriya leta arimo ashyigikiye? Ugerageza kuri we uvuga ibinyuranye n'ibyo leta ishaka, niwe ntera hamwe, yaba umuhutu yaba umututsi. Kuri we ntabwo, ni ukuvuga ngo muri iyi minsi ntabwo bazi gutandukanya intera hamwe zakoze jenoside kiriya gihe n'abantu bafite ibyo baharanira. Icyo nacyo ni ikindi kibazo gikomeye, kuko noneho ubu ngubu politiki ya leta iriho nuko niba hari umuntu bo kuri leta bumva ko ari intera hamwe, kuko nabyo simbyemera, abantu benshi bagiye bitwa intera hamwe atarizo, ibimenyetso ntibibahame cyangwa se bikabahama barenganyijwe. Noneho bigeze naho babona abana babo, kubera ko abantu bari muri regime ya Habyarimana benshi bari bakuze, bari bafite abana bari bato cyangwa se batangiye kugimbuka, batangiye gukura, batangiye kumenya ubwenge, batangiye guharanira uburenganzira bwa politike y'igihugu cyabo. Bakavuga bati uyu mwana ise yahoze mu butegetsi, ubu nawe n'intera hamwe. Urumva iyo ndwara barimo kubiba mu Banyarwanda. Iyo ndwara barimo kubiba mu Banyarwanda ni indwara ikomeye, rero ikintu ntekereza, malheureusement natwe wenda dufite amahirwe yo kuba turi mu bihugu biduha liberté d'expression, dufite abo tuvugira, nuko usanga rimwe na rimwe iyo mitego nayo tutabasha kuyisimbuka, ugasanga turacyafite urwikekwa kugira ngo abantu begerane, bicarane, baganire, turebe uri twakora hamwe strategy ikibazo kiba cyahari. Ariko icyo kibazo ahantu kirava mu gihugu, kuko natwe bafite uburyo batwinjizamo abantu baza kuduteranya.
ukumva umuntu mugenzi wawe aravuga ngo kanaka ngo ni umu-DMI witwa ko mukorana muri izi politiki, wajya kureba wasuzuma ukavuga uti birava he, ukaza gusanga uwo muntu afite ihuriro na FPR yabimushyizemo, ati kubera ko par exemple ngewe niba badashobora kundega genocide, cyane niba bandega genocide FPR yakoze, icyo gihe nabo baba birega kuko ngenda ari umukada wa FPR, ko badashobora kundega genocide akaba nta deni mfite muri banke, ni ngombwa ko bohereza abantu babo bakaza bigize opposition, bakaza kuvuga ko twebwe turi DMI, kubera ko bivuze kuri DMI cyangwa se maneko, iyo abantu babikuvuzeho ni ukuvuga ngo opposition, bakabura opposition biragoye kuko kugira ngo basesengura, abantu benshi ntabwo baragira capacity yo gusesengura ngo barebe aho ibintu biri. Urumva rero FPR yo ntabwo iryamye, mu gihe twebwe wenda tuba dusa nkaho dushyiramo ka pause, bo ntabwo baryama, bahora bashaka imitego yo kutujyanisha haba muri opposition haba mu gihugu hagati. Ariko reka nsoze mburira abantu bari mu Rwanda, cyane cyane aba rescapé naboneka mureke kugwa mu mutego w'abo bantu mu byo bakoreshamo, mujya kuba inzangano, mujya kuba ibikoresho byabo, nta nubwo wenda ntabwo turabona gihamya, ariko buriya nayo izaboneka. Ushobora no gusanga no muri za operation zo kugenda baneva abantu nabo baba bazirimo. Icyo nzi cyo gusa ni uko abarescapé benshi abo mu Kinyarwanda bita imbwa, ntabwo bivuga imbwa y'inyamaswa, ariko uvuga nyine abantu badafite ibitekerezo bya kigabo muri bo, abenshi bakorana na ziriya nzego, bigira amaneko ya ziriya nzego. Hari abo batuma nyine kuneka, hari n'ababyigira. Mumenye ko muri kugwa mu mutego nk'uw'interahamwe zaguye mu 94, kandi byanze bikunze ubutegetsi buzavaho. Niba uvaho mumenye ko bizabagiraho ingaruka. Bo barizigamiye, basahuye igihugu, barizigamiye, batangiye kugura imitungo hirya no hino ku isi. Bafite imitungo kuri imigabane y'Uburaya, bafite imitungo mu bihugu bya Afurika, barizigamiye. Nibihinduka bo bazirukanka, nta muntu bazajyana. Koze cyane. Bamwe mu bahutu barokotse bashinja abatutsi ko bahise biyomeka kuri FPR, donc bakavuga bati namwe mwatubonaga nk'abicanyi, none ubu FPR bagezemo, ubu nibwo mutangiye kuvuga, mutangiye gukora, mutangiye guhaguruka, kubera ko FPR namwe uyu munsi iberetse icyo yabatekerezagaho. Ariko nkuko twabibonye haruguru, ntabwo FPR yigeze ikunda babatutsi, ahubwo nakunze ibisobanuro Bwana Jabo watanze, vuga uti abantu bari barokotse bafite agahinda, bafite imibabaro, badafite iyo bajya, badafite iyo bava, badafite hepfo no haruguru, nta kundi kuntu nyine bari kubigenza. Ntabwo bari kuvuga ngo nimuze noneho mwebwe bahutu murokotse namwe muze twongere twiyunge, kandi mu by'ukuri verisiyo yari ihari ari uko ari abahutu bisha abatutsi. Ibyo ngibyo ndumva byumvikana. Bamwe rero mu bahutu bari basigaye bari barokotse, bakoze uko bashoboye, bakora nyine gushaka. Hari abashyigikiye FPR nubwo babishinja abatutsi gusa, ariko hari abahutu bashyigikiye FPR, bari abasendashonga, ba Kanyarengwe, batwagiramungu, abo bose bari kumwe nayo bakorana nayo. Batutsi rero abo bahutu abenshi nabo bashatse gukora resistance, kuvuga ati okay, tegetse ko mwavugaga ngo bizagenda gutya, none tukaba tubona bitameze gutya, kubera iki? Nibwo havuyemo nyine kuri ya guseswa kwa za guverinoma, aho ba Pasiteri Bizimungu beguraga, aho ba Sendashonga bahunze, Twagiramungu bakagenda, MDR igaseswa. Ibyo byose ni ibikwereka uburyo icyitwa abahutu basigaye bo bagerageje gukora revolution, cyangwa se pana revolution, mbese kwerekana ko ibintu bitagenda. Abatutsi babarebera bakavuga bati okay, bariya n'ubundi barashaka kwisubiza ubutegetsi babambuye. None uyu munsi abatutsi FPR bagezemo, okay, abatutsi FPR bagezemo, irimo irabica umusubirizo, irimo irabafunga, irimo irakora uko ishoboye. Ese twavuga ko Madame Mwemere, twavuga ko FPR yabashije koko gucecekesha abahutu ku buryo ubu abatutsi noneho aribo bagezweho? Abatutsi nibo barimo kuvuga. Ngewe iyo mbona kuri uyu munsi sinkibona abahutu nyine bamwe basobanura ibintu. Ntabwo abatutsi aribo biciwe bonyine na FPR, ndetse ahubwo abahutu nibo biciwe cyane na FPR, ku buryo sinjya mbona umuntu n'umwe. Ubu birantangaza ko ntari nabona umuhutu uhaguruka ngavuga ati iwacu bishwe n'inkotanyi, ari mu gihugu bicwa n'inkotanyi, nta nubwo n'abakingwe cyangwa ndashaka kubashyingura. Abatutsi kuri uyu munsi nibo bahaguruka bakavuga
noneho FPR yajya kubahana ibahana yihanukiriye nabi cyane. Icyo kintu wakivugaho iki Madame Mwemere? Turimo turagana ku musozo, tugiye kuvuga kuri situation muri rusange mu magambo make, muri situation iri mu gihugu twayiganireho birambuye. Tugeze muri kura yaho abatutsi barimo kuvuga binyegambura bakisuganya kugira ngo berekane akababaro, berekane n'agahinda kabo. Ibyo bintu nabivuga hiki icyo mbivugaho. Urabona abatutsi babaye target kuva muri 90 cyangwa na mbere yabo. Nibo turufu FPR risha, nibo yarishije, ni nabizarisha kugeza igihe izahatera akageri kanyu. Ni ukuvuga ngo imaze kubatangaho igitambo bwa mbere. Urumva bwa mbere niba yaracaga amashu akagenda ivuga ko ari abatutsi barimo kwica, urumva iturufu ni abatutsi. Barateye abafunzwe, abafashweho mu byitso ni abatutsi, kandi nibyo FPR yari ibiziho kuko harimo abyitso byarimo, barabyivugiye, kaje kuba ko yarabyanditse, Rutaremara yarabivuze, bivuga ko nibyo koko ahantu hose rukomeye nibo babanzaga imbere. N'uyu munsi abo bafashe bakabanza bakabana nabo bakabateranya n'abahutu babanaga nabo, uyu munsi itangiye kubarekura. Ni ukuvuga ngo itangiye kwica abatutsi, ufunguye amaso akabona ibirimo kuba, nimba batinyuka bakica nka Kizito bamushinja indirimbo, bakamugira umugambanyi, bakamwita umuntu ngo ushaka kwicisha gitari, niba ari piano simbizi, ni kimwe mu bikoresho by'umuziki aricyo kizarasa perezida. Ubwo noneho abantu batangiye kugenda agatara kanyenyeretsa, bakavuga ati ariko saba abantu ubundi koko ibyo batubwiye nibyo. Noneho iyo utangiye kujijinganya kidogo, utagisimbuka ngo ugere aho bashaka kugera, bahita rwose hari abantu barivijira, barareba uhindukiza ijisho gato bakaba bakubonye. Ubwo bagufata utari wananyeganyega, bakavuga ati uyu nguyu yatuvumbuye. Ubwo icya mbere bakora kugira ngo bakwice, barabanza bakakwita akaboga, bakabwira abagenzi bawe bati dore uriya mugenzi wanyu ni mubi, arakorana n'abaturwanya, bimeze uko nguko. Ubwo bamaze kubikoza mu bwonko abacikacumu bari kumwe na FPR, ubwo bose bakuvugiriza induru, ukaba umuntu w'umugome, mbega ukaba umuntu utarenganye. Rero abo bari kwica, abari kuburirwa irengero, ni abantu bari kugerageza kureba, kugereranya inzira n'izindi, kandi kirimo kubitera cyane n'ibi biganiro. Ibi biganiro nta muntu ubyumvira mu ruhame, umuntu ajya kubyumvira aho hihishe. Ni nka kumwe twumvaga Muhabura tugiye kwihisha munsi aho abantu batakumva, ukajya nko munsi y'igitanda cyangwa ahantu wihishe mukajya gutegaho ugutwi ngo mwumve Muhabura. Niko uyu munsi abantu barimo kumva YouTube, ni kuko abantu bagenda bashyiramo akenge, bagahambura, bagatekereza ibyo batubwira koko nibyo. Rero utangiye kugaragaza ko atabyumva neza nkabo, atagisimbuka ku kigero yasimbukagaho, uwo baramwica. Nuko mbese ngira ngo FPR zaruhuka ari uko umututsi wabaga mu Rwanda imumaze, kuko niwe itwara nk'ingabo. Ni witeye ikibazo. Ubwo ni ukuvuga ngo abahutu bo yararangije kubicarira, yabageretseho urusyo kugira ngo bazarwikure ku gatuza, biragoye. Wa mututsi noneho witwaga ko ngo iyo yaje uvuga kurengera, ubu niwe ugezweho. Aho niho hari ikibazo. Reka rero tugane ku musozo, kuko tuzanakomeza igihe twari twihaye. Ego mututsi nta kintu FPR murega, none se nta kimurega, ni bwo bifite. Ubwo bifite, kandi bifite ubwoba ko nibamenye ukuri nyine bazayihindukirana, kandi bayihindukirana isi yose izabashyigikira. Cyane cyane umututsi wo mu gihugu, abatutsi bitwa baresika. Abatutsi baresikape ni menace kuri FPR, niyo mpamvu ishaka kugenda bavanamo umuntu, kuko nta kibarega, ntizabarega genocide, nta na kimwe uretse kubacyurira nyine byafashe twagize kuvuga, nta na kimwe ibarega. Kandi izi neza ko mutaragenda kugira ngo gire icyo mbivugaho. Vuga narangije. Iyi farije sorry, ntinarangije. Iyi farije ndagira ntabwo nagenda ntagize ikintu nyivugaho. Iyi farije nayo bayishyize hariya, bayigira ikindi kintu nacyo kizateranya abacitse ku icumu. Njye nagiye nko mu nama nk'ebyiri cyangwa eshatu za farije, amatiku masa. Bese
ibintu kugira ngo uzuzuze ibyangombwa farije izagufasha ibintu bikomeye. Icya mbere ugomba kuba ese mvuge ngo ugomba kujya gusaba ubwo bufasha wambaye nka kambambiri ipfumutse mu gatsinsino or something. Mbese ugomba kugenda warindagiye uri ridikire. Ibyo bitabaye ntabwo bazagufasha. Nkanjye nari Nyamirambo, nta wacu nagiraga, nta wabo, nta handi hantu nari mfite, ariko iyo farije ntabwo yari kumbona ko ntemeye kwiridikiriza. Ntabwo rero nayo ifasha abacitse ku icumu, ahubwo ni ikintu gikorerwamo propaganda nini cyane, kirimo amatiku, kirimo urwangano, mbese nta iyo farije rwose simbizi. Ahubwo hari ibintu nkeneye kuyivuga. Igitangaje nuko ari amafamiye abantu bari bifashije bari mu butegetsi nibo bishyuriwe bwa mbere na mbere za kaminuza. Burya abantu benshi farije bayireberaga ku bantu bari muri primaire kuko nizo promotion z'abarizwa pezari z'icyo gihe, ariko za kaminuza prive nka za Yerika zitangira abantu benshi bishyurwaga na farije ni abantu bari bishoboye bavuye hanze batarabarizikape, bamwe bari no mu butegetsi. N'umugore wa Biruta ntumwibagirwe muri abo. Nari ngiye kumuvuga abo rwonyine n'abandi wumva ko muhurijeho. Ntabwo ari we wenyine, no gusanga umugore wayibingira yari arimo mbere ya nyuma ya jenoside muri universite. Abantu bishyuriwe na farije ni abantu bavuye hanze kandi bafite ubushobozi. Wenda nta rumva adafite ubushobozi numva nta nicyo byaba bitwaye, nubwo wenda bavuga bati yashyiriweho abarescape, ariko umunyarwanda uwo ari we wese. Twayishimwe Diane, nuko murakoze. None uwo mwana kugeza ubu hari amakuru nkomeje kubona avuga ko yaburiwe irengero, kandi we yishakiraga ababyeyi, ntabwo yigeze adenonsa. Abivuga nk'umwana uko yabibwiwe, uko yabwiwe ukuntu isi ashobora kuba yarishwe n'abantu, ariko ubwo no kuvuga ngo umuntu wose bahise bamenya uburyo uwo muntu yapfuye, kuko niba umwana yavuga ati data yaguye mu bihe n'ibi, bahita bamenya ko ari operation yabaye icyo gihe, kandi bakaba bazi neza ko ari bo bayikoze. Ntabwo rero numva niba abantu bashobora gukurikirana umuntu w'umwana nk'uriya utari mu bintu bya politiki wishakira umubyeyi akaburirwa irengero, sinumva ukuntu umuhutu n'ukuntu bashyizweho culpabilité ya jenoside uri mu gihugu imbere yahaguruka. Ahubwo babasha guhaguruka bose bafite courage par rapport. Kandi nanone ikindi mwibuke ko kuriya kwica abatutsi babasha guhaguruka kuriya ni ukwereka abahutu bati abangaba ni abatutsi bene wacu, urabona ko twishe bene wacu, mwebwe ni mwibeshye. Reka nanasinyare yuko idamanye amaze gufatwa mu minota 10 gusa abaturanyi be bari bafashwe, abapasiteri basenganwa bari bagiye, ku buryo ari amakuru avuga ko abafashwe idamanye amaze gufatwa bo bahise banabica. Urumva? Ubwo rero urumva ko niyo makuru mfite ndacyakurikirana neza, ariko bafashwe abantu pasiteri 3 basenganaga nawe n'abaturanyi, no mu rugo bafata abantu bose babanaga nawe basigaye abana bonyine mu nzu. Urumva? Bavuga ko rero umubare munini w'abafashwe idamanye gifatwa bahise babica. Ubu ngubu bayidamanye n'abantu tumenya, baba hati n'abantu tumenya, bakizito n'abantu tumenya, ariko hari abantu benshi cyane baburirwa irengero bagenda bicwa n'abantu babamenye cyangwa se n'ibinasakuza. Hari abandi bishwe izi rezo sosiyo zitaragira ingufu nizo zifite uyu munsi bimenyekane, ariko ubu ngubu umuntu agiye gukora urutonde rwa ari rureba. Nta mukano ashaka kunganiraho Mwemayire yari yibagiwe, ariko nawe niba ari icyo yibutse nawe yatwunganira tukabona kujya ku musozo. Yes, urakoze cyane Madamu Mwemayire, ijambo ni iryanyu. Icyo waba wibutse ko n'icyo kibazo nari nakubajije. Icyo kintu rero impamvu nta muhutu ushobora gutinyuka guhaguruka. Urumva umututsi arahaguruka avuga ati ibyo uko byagenda kose icyaha nakora icyo ari cyo cyose ni muri bunshinja ubuterahamwe, nimujya no kubunshinja biraba byumvikana ko murimo kubuntsindagira, ariko mu by'ukuri ntabwo buri bumfate. Nk'uyu muntu atangiyeho umuntu wanyita interahamwe, nta nubwo mbitindaho kuko mba mbizi ko ni ikintu ari we wabivuze, arabizi ko atari byo, ari uwabyumvise arabizi ko atari byo. Ntabwo kintera ubwoba nk'uko kibutera umuhutu. Umuhutu uko yaba ariko kose niyo jenoside yaba yarabaye ari muri Amerika, bamwambika ubuterahamwe bukamufata. Rero impamvu barimo kwica abatutsi kandi bakabica nabi ni uburyo bwo kubwira abahutu ngo mwebwe mwabibonye, mwebwe tuzafagiye agasozi kose. Ni bwa buryo bwo gukoresha umututsi nk'iturufu, kumutwara nk'iturufu
mbere kuva kuri ya mashu wavugaga kugeza uyu munsi umututsi aracyari turufu kuri FPR. Ni ukuvuga ngo FPR yicaye hariya kubera umututsi wabaga mu Rwanda. Urakora ikintu kimwe ngo upfobeje jenoside yakorewe nde? Bari bahari nta kintu babiziho, ariko barayifashe bayihindura ikintu kigomba ni nk'igikoni, niba ari nta mpongano gikubita umuntu wari we wese uzavuga bazamukubita jenoside, usepfuye bamukubite jenoside, uroye nabi bamukubite jenoside, mbese jenoside. Ariko noneho iragera ku bahutu itanzitse. Ni ukuvuga ngo abahutu bazi ko ari benshi, bazi ko bababaye, nibo rubanda rugufi, nibo bakora imirimo iciriritse, nibo bakora ya yindi bavuga ko ari akajagari temewe, nibo bakene, nibo abantu batagira epfo na ruguru. Abo nibo ngufu z'igihugu bahagurutse bakwirukana FPR. Ariko impamvu nibo ngufu z'igihugu baramutse bahagurutse bakwirukana FPR uwo munsi nta nubwo byafata amasaha. Aho rero niho hazi ikibazo cyanjye kwibaza, ese revolution izashoboka mu gihe abo bantu murimo kuvuga ko badashobora guhaguruka kubera nyine iyo etikete ya jenoside babashyiraho, bakaba babashyiraho ubwoba banabereka ko nibahaguruka bazica umusozi wose. Ibyo impamvu bidakunda nuko mbega babacagaguyemo uduce twinshi ku buryo nta kwiyunga kwabo guhari. Kuko abasirikare b'igihugu niba ari 30,000, niba ari 50, niba ari na 200, sinzi umubare wabo nibo bawuzi, ariko abo bantu bafite abaturage bo inshuro ntazi umubare. Baramutse bahagurukiye rimwe icyo batekereza nticyashoboka, ariko nibahaguruka umwe bazabica babamare. Ubwo rero ikintu kugira ngo bahaguruke birasaba kubikorera umunsi umwe, isaha imwe, isegonda imwe, bikakorerwa rimwe ahantu hose. Ibyo rero nibyo hari ikibazo, kuko nihahaguruka abantu 200, nihahaguruka agace nk'aka ya Nyarutarama basenyeye, ako bazarara bakuhagiye. Bisaba ko hahaguruka umubare munini batari butinyuke gukoramo ayo manyanga. Kandi ikibazo cya FPR mushobora guhaguruka ikabareka kugira ngo amahanga ataza ariko none igacungaho mutaha. Ni ukuvuga ngo bahagurutse bazahaguruke nibashaka guhaguruka igihe bazumvira ko bananiwe. Jesi nawe nanabwira ngo haguruka none cyangwa ejo, kuko uko bananirwa, uko bagenda babona ko bidashoboka igisubizo bazagishaka. Ariko umunsi bahagurutse ntibazahaguruka bavuga ngo turagenda ku manywa ngo nimugoroba dutahe. Nutaha bazakwica, bazananirwa kukwicira mu muhanda, ariko aho uzataha umuntu wese utashye n'uzaba avuye ku kazi bazarara bamwisha. Ni ukuvuga ngo umunsi babyemeye bumvise ko bibareba. Nubwo numva bavuga ngo tuvugira hanze, ariko dushatse twavuga cyane tunavuga kuko imihigirwe yacu yo hanze itandukanye n'imihigirwe yabo aho bari. Rero umunsi babikoze bazagende bazi ko bari buryeyo, bari bunywe amazi, bari gukora ibyo bakora bakabikora bakazataha uko birangiye. Ako ubutegetsi buhindutse, revolution niko n'ubundi bigenda. Revolution niba mwahagurutse umuhanda ngo bigeze nimugoroba urataha he? Aho uzataha hose bazaba bahaguteze. Icyiza nuko uwajya mu muhanda yagenda agiye, nimba ari amazi, nimba yafata ku muhanda mu rugo rwaho ngaho hafi aho ku muturanyi, mbese ntihazagire uvuga ngo aragiye ngo ariko nimugoroba ari utaha he? Ntabwo bizakunda. Naho icyo kuvuga ngo nibahaguruke ntuzirirwe unabibibutsa, igihe nikigera bazahaguruka nk'uko wa mwana yarambiwe agahita ashyira umugati hejuru akavuga ati uwo turi kumwe naze tugende. Naho kubibutsa guhaguruka byo rwose turapfa kubivuga, ariko tubizi ko bidashoboka. Nibo bazabyikorera umunsi bazashaka kubikora, bazabyuka babikore. Uko amazi agenda azamuka, wenda aracyari nko mu mayunguyungu, namara kubagera mu ijosi bazahaguruka. Okay, nakoze cyane. Reka Bwana Jabo, abantu bavuga kuri Damange ko yibeshye ko hari aho yanyereye, niko byumva? Irana hamwe nabonye yanyereye hehese. Kuvuga ko jenoside icuruzwa, jenoside iracuruzwa. Hari ibintu bibiri wenda bamushinja bari abambari ba FPR. Bavuga ko ngo yatinyutse kuvuga ko Perezida wa Repubulika yapfuye. None se uvuze ko nyir'urugo yapfuye ni ubumwishe? Niba se Perezida atarapfuye niyerekane yihishe iki? Twabonye abaperezida benshi cyane muri bihe bya Covid,
bagira za evenema ku buryo bugaragara, ariko evenema twagiye tubonamo Perezida Kagame ni evenema zimeze nka Hollywood za montage, bakavuga ko yabonanye n'abantu batabonanye. Ntekereza ko wenda sindakurikirana ngo menye niba icyo kirego cyaragiyemo, ariko mu byo yarezwe ntabwo iki kirego cyo kuvuga Perezida bagishyizemo. Niba bagishyizemo ngo yakwije impuha buriya yenda biteguye kumuvuguruza. Urukiko rero rufite icyo bita competence yo guhamagaza umuntu uvugwa mu rubanza. Niba yarakuje impuha z'uko Perezida wa Repubulika yarapfuye, bazamuhamagaze mu rubanza ze. Yaranavuze ati rwose ati icyo giti bavuga kiturirwa ngenda cyuri. Biriya bintu ko twamenye ko Kagame ise yari yarashyinguwe muri Uganda, abagabo bakaba baramutaburuye akaza gushyingurwa mu Rwanda byatamujyanye ku Gisozi. Niba biriya bintu biri mu ishema, kuba yaravuze rero ko jenoside niyo mwubakira ubundi rwibutso yenda rwe bwite akabishyira ahantu ariko mu kabati nk'uko bahagize abandi. Kuvuga rero ngo amagufa aranitse, ntitutayibona se ko yanitse, nire tutabyinubira uretse ko badatinyuka kubivuga. Kuvuga ko arahirisha jenoside kuko ibahesha. Nagiye mbona abo bambari babirwanya bavuga ngo kuvuga ngo bagurisha jenoside ngo yayigurishiriza hehe, bazi ko ari ikintu se bashyira muri botike noneho umuntu akaza akagura. Ahagera nyine bakavuga bati dore twari dufite abantu dushaka kubakira, bakabaha izo mfashanyo bakazizana, bakigurira amabenzi y'imitamenwa za Burende, bakigurira n'amazu mu mahanga. Nta hantu na hamwe idamange yanyereye, ahubwo yakoze icyo bita mu Gifaransa frappe fort, ariko nta na hamwe yanyereye. Madamu Mwemayire, mu Rwanda baravuga ko udashobora gukora politike uri hanze y'igihugu, ko abantu bazazana impinduka ari abari mu gihugu gusa, abari hanze ko barimo kwikinira. Niko nawe ubibona? Baribeshya cyane. Uyu munsi urugamba ruriho ntabwo ari urw'amasasu. Urw'amasasu turabizi rwose ko bari abantu barica n'isazi bakazirasa, abantu barashe bakarasa n'Imana. Ntabwo ubahaye urugamba rw'amasasu waba witsinze, byaba birangiye. Ariko urwo kubwira abaturage ko kubakuriraho iriya kateme, kubakuriraho rido FPR bashyiriraho, nicyo cyonyine gikomeye. Ni nayo mpamvu bavuze ko urugamba rwo kuri social media batazarushoza. Ni narwo rugamba rukomeye rero. Icyo ngicyo baba bibeshya cyane, ni narwo rugamba. Ubwo niba ari abagabo nibaze tururwara. Abarunenga ninjije kuki se FPR deploying aho abantu bakaza gukora za profile za fo, kuki birirwa bakurikirana bamonitoringa za message zacu bazisubiza bashaka kuzitubya, kuki bakomeza kutwoherezamo za maneko, kuki basubiza ibyo tuvuga. Nuko uru rugamba rubashegesha, kuko ikibazo ubu ngubu dufite mu Banyarwanda ntabwo ari kuvuga ngo mukureho ubutegetsi, ahubwo no kugira ngo Abanyarwanda bamenye ngo barabukuriraho iki. Iyo mwitegereje barabavuga ngo wowe ibyawe byo kuri Facebook, ntabwo ari wa Munyarwanda babaye, ni wa wundi nyine ushaka kukubuza kuvuga. Inkaya kubwa ati noneho kuri Facebook uze hano nkubona aho ushyikira neza, noneho mpite nkurangiza. Nkunitwe reka wenda nshibangire ko tutabatinya, ariko igihe turimo turategura inzira, turaje turi mu nzira, ariko turategura inzira, ntabwo tuzaza nko mubishaka, ariko tuzaza. Aha ngaha rero mu ngo turwanira kuri social media, ubu ngubu nitwe tubafite, niko tumena ikibuga. Umunyarwanda ubabaye mu Rwanda ntabwo, kuko amakuru menshi tubona nibo bayaduha, abo bababaye nibo bayaduha. Kandi no muri FPR nubwo harimo rwikekwe, harimo bake batwizera, ari mu basirikare, ari mu nzego za renseignement, nibo batubwira uko ibintu bimeze. Ni ukuvuga ko baza agaciro kuri urugamba rwa social media. Abo babivuga ni za ntore, ntabwo umuntu ubabaye, ntabwo ushaka impinduka wavuga ngo mwe kururwanira, mwe gukomeza mushike. Murakoze cyane, rero mbashimire.